Teacher, Yes. umeze ute se? Meze neza cyane. So ugiye kutwereka position cyangwa se uburyo bwifashishwa iyo gufata video cyangwa se uri gufotora nk'umuntu. Okay, mbere na mbere mbahaye ikaze muri Skills Center aho twigisha filmmaking and video production muri rusange twadukora hano i Remera mu Giporoso abaramenyereye. Hano rero ino kamera ubusanzwe yitwa D3S ni spottic camera ifite lens ya telephoto ayihera kuri 70-200. So iyo dufata amafoto biterwa n'icyo umuntu ashaka, biterwa wenda nivuga muri temiza tugiye cyo bita portrait photo n'icyo bita landscape photo. Kwa portrait ngenda bifata bihagaze then muri frame wacu turatambika igihe landscape. Hanyuma rero dufotora tugiye cyo bita tugira ibintu bitatu twibandaho iyo tugira ngo dufate ifoto neza cyase na video muri rusange. Tugiye cyo bita ISO, tugiye cyo bita shutter speed, tukagira n'icyo bita f-stop. F-stop iba kuri lens, uko lens bijyanye n'uko ifunguka biyigenera gukora icyo bita shallow depth of field cyangwa se kubifotora ukabona kugaragara ibyuma bigaragara. Ibyo bituruka kuri f-stop. Uko umubare mutoya demo biba biba blurry cyangwa se urushaho kugira gute kuba bitagaragara. Hanyuma hakaza na shutter speed ijyanye n'icyo bita sharpness y'ifoto. Iyo mvuze sharpness y'ifoto uko nk'uko ifoto iri ukabona details zimwe ziragaragara cyane ugasanga nk'ubu agahere k'umuntu ukabona uko nk'uko ifoto yengo mani dugiye ngo yamuzanye neza ngo reba uko nyangireba no mu ibyo nibyo bita sharpness bituruka kuri sharpness. Hanyuma ikindi wenda twavuga kuri kamera tugiye cyo bita shutter button. Iyi button iyo dugize gutya tugakubita ni ifotora then iyi farize iri mo cyangwa se iri professional igira habiri Tucarekeraho babwire aho bakeneye gukura ubundi bumenyi kuri ubu. Okay. Nukuvuga ngo rero icyo navuga wenda uramutse ukeneye more details kubijyanye na kamera wadugana hano Remera mu Giporoso muri Skills Center tukagufasha kugira ngo usobanukirwe kamera. So ngwino wige photography, videography, graphic design muri rusange hano muri Skills Center ni hano mu Giporoso. Tubahaye ikaze. Ni karibu.